Tariki 12 ukwezi saa 3 n'igice za mu gitondo nibwo hamenyekanye urupfu rwa zigira inshuti inosa y'imyaka 42 y'amavuko waguye kwa niyibizi Jean Paul washakanye na mubyara wa Inosa aho yari yaraje gusura uyu muryango akaba yarahamaze iminsi 6 abaturage bari bamuzi bagahamya ko urupfu rwe rwaturutse ku nkoni yakubitiwe mu kabari kari haruguru yaho yatahaga. Aba baturage bakomeza bavuga ko bababajwe cyane bikomeye n'urupfu rwa nyakwigendera bakavuga ko bahangayikijwe n'umutekano muke ukunze kugaragara aha hantu ngo kukuyu atari uwa mbere ukubiswe nta nawe n'uwa kabiri akasiga ubuzima ndetse ngo abakubitwa ntibapfe nibo benshi ugereranije ngo noneho ngajya kuri nobara ngo baramufata baramukubita ngo ni umujura ngo yari kumwe n'abakobwa babiri ngo abakobwa bakavuga ngo naga ari umujura nyuma ngo baramukubita ngo bamukubise ngo bamenyana kuri polisi ageze kuri polisi ntabwo nzi uko byagenze hashize rero iminsi baravuga ngo yapfuye mu byukuri mwe gaturage mwumvise urwo rupfu mwabyakiriye gute ngiye byarambabaje kubera ko gufata umuntu kamukubita ngo ni umujura nta gihango mufatanye ntago byemejwe kandi n'ubundi ntangaha bakunda gufata umuntu bakamukubita tango yibye hariho natwagira yarahapfiri yapfiriye ruguri rutu baramukubise bamukutara urutonde bamujyana kwa muganga bamutarasifera amaje kumutarasifera ageze ku ivuriro rikuru arapfa subwa mbere nahanga umuntu apfuye bitewe ntanga ari ubwa mbere natwangira gose yazize urupfu rw'ina hanyuma ni abantu nyine abaturage ngiye sinywa inzoga singira gute mba n'umuntu w'umupaga sinigendera sinzaba ariko n'abantu b'abaturage nese ubu bamukubise atari abaturage ushobora kugira ikibazo cy'umutekano ku buryo umuntu akubitwa kugeza ubwo biri buze kumuvuga nta n'umutekano gwagurina nese waba hari umutekano wagakubita umuntu akarinda gupfa hano urabona hamanuka abantu abandi bazamuka kwakonje nk'umuntu w'umumama byarambabaje n'umwana wanjye yaravuze ati ni gute bakubita umuntu akarinda gupfa ari mwikaritse hazamuka abantu abandi bamanuka ko mba nge ndi umuturage nta kintu nakora kandi n'umukene nta n'agaciro ufite kubera ko ndi umukene nibana nge nta n'ikintu nanavuga nange ni ngo mvomera abantu nahira n'amashinge ngo se nge navuga ikindi umuturage usibye ko nabwiye mudugudu numva ko mwigenje muri rwe n'uyu muntu we muzamuzira abantu bamukubise ako sinzi wa sinavanga wamukubise n'uyu kuko nge nagiye kubyumva gutyo numva ngo umuntu abagakwa nageze iki yapfuye panumva abantu nyene bamukubise babamenye babafunga bakana bakatira ahubwo nge ndi n'umuyobozi mba numva umuntu wakubise umuntu akarinda apfa naye bana mwica bikagira nese saba muhohote kuri icyo cy'umutekano nyabweya murakivugaho iki umutekano udahari mba numva polisi bazizana zikazi ahantu hari utubari zikajya ziba ziri hafi y'utubari forotena se ntiyakubiswe n'umuntu w'umuturage ngo yibishije umukozi ikiro cy'umuceri forotena bakamuhinagura intoki n'amaguru bakabikonja konja hari uwamuvugiye nta mutekano guhaba rwose ni iki musaba ubuyobozi kuri uwo mutekano rero ubuyobozi yemba n'uba polisi yaba hafi ikajya igenzura nka hano guca mu muhanda cyangwa hafi y'utubari amakuru ni meza muri rwe yaturaba umutekano ifashe gute sha umutekano nuko nyine aka abayobozi baba bahari niko mba mbona ibintu babikaze hari urupfu rwababaje cyane muravuga mu kisi bikwiye turakubitwa dore nyine uyu mugabo witwa Inosa zigira inshuti wararumenye eh nararumenye nyine n'abakire bamukubise abakene turahohoterwa niko bimera nyine ngo baramufunze bamufungiye ngo uwo muntu ngo nimba yari yafashe agashakoshi birangira rero bamukubise gutya ngo ni umujura kandi arengana hari kuri polisi ku gashanga bamanje kumukubitira hano bamukuye mu kabari bagira aho bamujyana hari ahijya kuri polisi kumugarura niko bamuryamishije kuri uriya muvandimwe bakomeza gufata nk'umuntu urwaye ariko ntabwo bavuga ngo ni umuntu wamukubise ngo ni umuntu wamwishe ahubwo we ahantu yavuye buriya bamukubise ahantu habi birangira ahantu bamurambitse niho yapfiriye ni ku bintu bimeze mubivugaho iki impfu nk'izi ngizi muri uyu murenge wa Shyorongi zirimo si kabiri ntabwo ari kabiri ni buri munsi nuko nyine uko twabivugaho ni ukutugirira ubuvugizi abantu bakadufasha kuko birakaze ni ukuduha abafite umutekano bakaducungira umutekano kuko ibintu birakaze pe
Mfuze rwose urumva umuntu akakurwara inzika akakubika akabara kwishe birarangiye. Nuko ibintu babimeze. Kwa kongye nk'umuntu w'umumama byarambabaje. N'umwana wanjye yaravuze ati ni gute bakubita umuntu akarinda gupfa ari mwikaritse hazamuka abantu abandi bamanuka. Ahubwo ngende n'umuyobozi mba numva umuntu wakubise umuntu akarinda apfa. Naye bana mwica bikagira. Nese saba muhohoteye. Forote na se ntiyakubiswe n'umuntu w'umuturage ngo yibishije umukozi kiro cy'umuceri. Ntagari kabiri ni buri munsi. Abayobozi muri aka karere bose kuri uyu munsi kuva kuri ba mudugudu bari bari mu nama ku biro by'akarere ka Rulindo gusa ndengengo Maja Marie Vianney ushinzwe umutekano mu mudugudu wa Rweya yadutangarije ko inkona atari zo zishenya kwigendera kuko yazize imiti y'amara yakuye mu batampera yafashe atariye gusa kemeza ko izina gasongo ririmo gukurikiranwa ku gukubitanya kwigendera mu gihe atabuze guhakana ikubitwa rye. Ni ukuvuga ngo cyese yabaye hano nubwo babyitiranyije ko ari gukubita no gukomeretsa ariko amakuru siko cyangwa se ubuyobozi ni kisubiza cyo kwa muganga siko kibyerekana ntabwo uwo muntu yakubiswe cyangwa se ngo yicwe n'inkoni ahubwo amakuru duhabwa cyangwa se twahawe n'ubuyobozi ko umuntu yapfuye yishwe n'imiti yahawe yahawe nicyo icyemezo cyo kwa muganga kigaragaza benshi nzwa makuru mu mudugudu ha hera kuri iyo raporo none raporo mufite igaragaza y'urupfu rw'inyirizina ivuga iki kuri ni ukuvuga ngo raporo dufite ntago twe tuyifite ahubwo ifitwe n'abayobozi bamujyanye kwa muganga bagaragaza n'icyamwishe ntabwo igaragaza ko yakubiswe cyangwa se yishwe n'inkoni ahubwo bigaragaza ko yahawe imiti ntiyakurikiranwa ku miti bamuhaye arushwa imbaraga n'imiti arapfa koko burya icyemezo cy'uwapfuye kigaragazwa no kwa muganga ubwo rero ibyavuyemo nk'uko byatangarijwe abaturage koko numva n'inama yarabaye bitangarizwa abaturage ikishe wa muntu kugira ngo bive mu runga wangabo be kugakomeza kugaragaza ko koko ari umuntu wamukubise ntabwo ari abantu bamukubise iyo miti yamuvuraga iki yari yayihe ntabwo nabiyisaha nibyo urukiko rugomba gukurikirana rukabigaragariza abayimuhaye ntabwo byabazwa nk'umuturage cyangwa umuntu runaka ko twe tutarabimenya ahubwo batugaragarije ikishwe ikisha umuntu kugira ngo abaturage bakomeza kuvuga ngo ni inkoni hanyuma izo nkona abaturage bari kuzikuraho kumva yakubita uyu mukabari ni ukuvuga ngo ni amakuru ubu bwabo kwa kundi wumva ko umuntu yafashwe cyangwa se umuntu yakurikiranyweho ikintu runaka ariko nta muntu wamukubise kuko twarabikurikiranye dusanga nta kuko umuntu yakubiswe byanyura mu buyobozi nta buyobozi bw'umudugudu byanyuzemo nta buyobozi bw'isibo byanyuzemo wenda ngo uwo muntu avuge ngo wakubiswe yarezwe hoya ntabwo ari nayo mpamvu inzego zose zahagurutse zikurikirana icyo kibazo kugira ngo bereke kuko ari inkoni bamujyana kwa muganga bajya Kacyiru hose ariko iki gisubizo twahawe muri rusange nk'abaturage cyangwa se abatuye hano kugira ngo twe gukomeza kuko kuvuga ikintu uko kitari twe kwitiranya ibintu niba koko hari urugomo ariko kuko turemeza ko urugomo rwahaba ariko dutandukanye urugomo n'ibyabaye bitari urugomo twe gufata ibyabaye ejo ngo tubyitiranye n'ibyabaye uyu munsi oya rwose n'uri hano abyumve neza kuri ya muntu yishwe n'imiti yahawe yaguzwe i Kigali arayihabwa ntiyakurikiranwa kubw'ubuzima n'imiti bamuhaye kubw'imbaraga ifite arangije yicwa na ya miti ariko ntabwo ari inkoni yarasanzwe ngo arwaye n'ikibazo ngo yarafite ikibazo mu nda ibyo byose kijyanye ngo namara niko numvise bamuha imiti ya kinyarwanda imurusha imbaraga ntiyakurikiranwa ku bijyanye n'imirire bitewe n'uko atari n'uwinaha ntabwo ari umuturage wa hano yari yaje asuye baranamwanzura rwose mu minsi yagomba kuharara cyangwa agataha yajyanywe kwa muganga wenda ngo turebe ko ari n'izo nkoni ntagaragaza ko ari inkoni ahubwo hagaragaye ko bamuhaye imiti ya kinyarwanda niba ari kinini simbizi dukurikije ibyo abaturage bari kuvuga ndetse nawe nk'ushinzwe amakuru mu mudugudu ibyo utubwiye ndumvura urupfu twabita ko runamwe rwababereye amayobera cyangwa rwabateye urujijo nibyo ni ukuvuga ngo wenda uyu mwanya dushingiye ku byo abaganga bagaragaje bakanabisoma bakanabibwira abaturage muri rusange habaye inteko y'abaturage kugira ngo bagaragarize abantu urwo rupfu rw'uwo muntu ntabwo twavuga ngo rwabaye ubujijo kandi baragaragaje impamvu muganga aketse muganga abaye atarabyize akagaragaza icyo ikitari cyo ariko byatamanuye akarere bimanura abayobozi b'umutekano
baza kubwira abaturage kishe umuntu kugira ngo bive muki murungabanga ubwo rungabanga rwari rwatewe niki rwari rwatewe no gukomeza kumva ko umuntu yakubiswe ariko yarakubiswe babye urumva oya ntago mbyemere koko ntabyo tuzi ahubwo twebwe icyo twagomba kumenya amakuru yikubitwa ukuri barimo kuyakubwira natwe niko bayatubwiye bituma bimanura inzego zose zibishinzwe zibifite mu nshingano zijyana umuntu hehe kwa muganga muganga rero niwe wagaragaje ikishi iki kishe umuntu ubwo ndumva tutashingira ngo tuvuge ngo ni inkoni kandi muganga yaragaragaje ikishi iki izina ryitwa gasongo byaje ubwo gasongo bavuga natwe twabyumvishe nkuko babimubabwira gasongo ariko barakurikirana basanga gasongo nta ruhari yagize mu rupfu rw'uwo muntu atana mukubise urumva ariko nubwo bimeze gutyo nta ruhari yagizemo nubundi aracyakurikirana aracyariho kugira ngo koko urukiko rugaragaza ikishe umuntu kugira ngo no wa muntu urengana agira ate arenganurwe agirwe umwera atahe urumva ariko mu byukuri umuntu yari yifitiye uburwayi bwo musanze ahabwa n'abantu baramucumbikira nibyo komoje kucyitwa urugomo muti ntago twabitwerera urugomo nubwo tutahakana ku rugomo ruhari urugomo rwifashe gute muri rweya ni ukuvuga ngo urugomo wenda rwo kurwana nko gukubitana gukomeretsa wenda kubina ariko bitarikarife bidakabije byo byari bihari ariko aho bigeze kugeza isaha inzego z'umutekano zihagaze neza ntago ibyo bintu bigihari ikintu cya mbere babanje gukuruca babanje gukumira utubari tutagaragara tudafite ibyangombwa wenda ugasanga ari ibyo bintu byakorerwa ku buryo bwihishe nyine hari ukuntu umuntu ashaka kuvuga ati ngiye mfite akabari nta byangombwa ariko ibyo biheruka kera abantu bose bafunze utubari bari gushaka ibyangombwa oya iyi ngiyi iyi ntago ari yo mu tubari bavuga ibi ntago mbyemeza ntago ari iby'utubari ahubwo wenda ikijyanye n'urugomo byo ntibyabura mu bantu ariko muri iyi minsi duhagaze neza nta rugomo dufite urakoze cyane watwemerera mukatwibwira nk'uko mwavuze muti duhe dushinzwe amakuru mu mudugudu mwatubwira amazina yawe nitwa Ndengingo Majan Marie Vianney ushinzwe amakuru mu mudugudu wa Rweya nubwo avuga ko ikibazo cy'umutekano muri uyu mudugudu cyakemutse ibi ntabivuga kimwe n'abaturage kuko bo bemeza ko hari umutekano muke biturutse ku tubari usanga dukora mu buryo bunyuranije n'amategeko bagasaba polisi kubafasha ku rugomo rukunze kugaragara aha hantu nyuma yo kubegereza sitasiyo ntoya ya polisi kuko mu bubari bararwana ahubwo ibyo nibyo bigomba gusubirwamo kuko ibintu by'ingoma zikubita abantu bagapfa ntabwo byaherukaga panumva polisi bazizana zikazi ahantu hari utubari zikajya ziba ziri hafi y'utubari niba umuntu ucuruza bakarwana we nawe yajya gukiza abo ngabo nibo bagomba gukurikirana nyakwigendera ubusanzwe wari utuye mu mudugudu wa Nyabyondo akaba yari yaraje mu mudugudu wa Rweya gusura uyu mubyara washakanye na Niyibizi Jean Paul ubusanzwe yavukaga mu karere ka Ngororero umurenge wa Gatumba akagari ka Rutonde mu mudugudu wa Gaseke ibarushimwe biho iki Kevin Christian mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda.